Muraho neza bakunzi ba Green Health TV, nizere ko mumeze neza. Niba aribwo bwa mbere ugeze kuri iyi channel, ntukibagirwe gukanda subscribe, like ndetse na share kugira ngo ukomeze kubona ibiganiro byacu bijyanye n'ubuzima. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku kamaro ka gloves ku buzima bwacu. Gloves ni ikirungo gito ariko gifite akamaro kanini cyane ku mubiri w'umuntu. Mbahaye ikaze rero mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi kiri bwibande ku gihingwa cya cloves gifasha gifite akamaro, gifitiye akamaro umubiri wacu. Gloves rero ifasha mu buzima bw'amenyo. Akamaro ka mbere ni uko gloves ifasha mu buzima bw'amenyo. Gloves rero ifasha mu kugabanya ububabare bw'amenyo kandi ikica udukoko dutera indwara mu kanwa. Abantu benshi bayikoresha iyo bafite uburibwe bw'amenyo, bayihekenya cyangwa se bagakoresha amazi yayo. Akandi kamaro ka gloves, ifasha igogora. Gloves ifasha igifu gukora neza. Ishobora kugabanya ibi bikurikira, harimo kubyimba mu nda, kuribwa mu gifu, ikibazo cyo kudashaka kurya. Iyo uyinyoye mu cyayi cyangwa mu mazi ashyushye, bifasha mu igogora. Akamaro ka gatatu, gloves yongera ubudahangarwa bw'umubiri. Gloves rero irimo antioxidant nyinshi zifasha umubiri kurwanya indwara no gukomeza ubuzima bwiza. Akamaro ka kane ka gloves, ifasha mu kugabanya ububabare. Gloves ifite ubushobozi bwo kugabanya ububabare kubera ikinyabutabire cyayo cyitwa eugenol. Niyo mpamvu ikoreshwa cyane mu buvuzi bw'amenyo. Akamaro ka gatanu, gloves ifasha mu kongera imbaraga z'umubiri. Mu buvuzi bwa gakondo, gloves ifasha kongera imbaraga z'umubiri ndetse ikanafasha mu buzima bw'imyororokere iyo ikoreshwa neza. Dore uko rero tugiye kurebera hamwe uko wakoresha gloves. Gloves ushobora kuyikoresha mu buryo butandukanye: kuyihekenya gloves kamwe cyangwa se tubiri buri gitondo, kuyishyira mu cyayi, kuyivanga mu mazi ashyushye ukayanywa. Ariko ni byiza kutayikoresha cyane kuko ikirenze urugero gishobora kugira ingaruka, nk'uko mubizi ko iyo umuntu akoresheje ibintu byinshi bishobora kurenga bigatuma agira ibibazo bigiye bitandukanye. Reka tugane rero ku musozo rero wa kino kiganiro cyacu gitoya. Ngayo cyangwa se ngibyo akamaro ka glove nubwo twabivuze haruguru ku buzima bwacu. Ni ikirungo gito ariko gifitiye inyungu nyinshi umubiri wacu. Niba wakunze iki kiganiro, wibuke gukanda like, share na subscribe kuri Green Health TV kugira ngo ukomeze kubona ibiganiro byacu bishya bijyanye n'ubuzima. Murakoze cyane kubana natwe, tuzongere kubonana mu kiganiro cya Green Health TV ubutaha. Njye wateguye iki kiganiro kandi nkaba nkibagejejeho nitwa Irene Kamoso. Mukomeze kugira impagarike n'ubugingo. Ciao ciao.